Man, wavuye. Reba mwa. Yo, reba mwe, reba ibiguru. Reba ibiguru, reba ibiguru bimeze nka yakuye. Cyangwa tugishyira ku mapave, niho heza. Dore uruntu. Ubuse ko gisoho ubona hari. Hoze hose. Tugishyire ku mapave, niho Uzi heza. Ubu gifite umubiri cyangwa ni agati? Iki kitagira amaraso kure kitari kuko. Man, umuntu mukuru uri hano. Kirakuruma. Mama, dore ko yarabyibagiwe. Kiravunjanaga. Reba we, hano hari inyamaswa ziteye ubwoba nagaze. Reba mwana. Rwose agiye gufatira hejuru. Oya, agira ufataho mwa, turebe ugafate. Aya karimo ibiki? Ntiwamenya ko ari inzu zikuzana indwara. Iyi ni mburugu ndagaze. Reba mwa. Dore, dore. Dore. Dore imbwa gafite urujisho rurerure. Ntabwo uri kuribonamo. Ih, dore urujisho ni runini. Dore Ni uruhe? Ih, urujisho dore ngura aho. Man. Aba dore uko uzi ko ntabwo wagiraga. Bw'iki si iki ngiki bagutegetse ngo gifate, ntabwo uzi uruhomekeye rwaguye mu bitugu, bikuraho gutya, ndafata njugunya hasi urugono turi mu bintu rwarahanuka, rwikubita umugore udufata no. Ugashaka kakikunja amaguru menshi. Kasa kakwirambura wajyana agashami, dore ugenda ugafata. Kari gukwepa ko kajya mu.